reka nangire ngusuze cyane nkwifurize umunsi mwiza ndetse nkwifurize no gukomeza kugira ubuzima buzira umuze. Ahangaha ni kuri Iris TV, ngewe ni Blaise nk'ibisanzwe se no munsi rero navuga ko ngiye kuganira numwe mu bantu binararibonye mu bintu bitandukanye dore ko benshi bize ndetse nabareba ibinyamakuru bimwe bitandukanye hano mu Rwanda bitangaza makuru hangamba mvuga ama televiziyo cyangwa radio cyangwa se ibyo binyamakuru bindi nyine byandikwa. Ahangaha rero ndi kumwe na mwarimu mu Kinyarwanda Professor mwiriwe neza uraho nawe ahubwo yego umwarimu uranzetsare n'abana uti mwiriwe neza yego ubundi mwiriwe yego kereka twari dusanzwe tunaziranye cyangwa nejo rejo ubundi wariri hano yego cyangwa mu gitondo ukavuga uti mwiriwe naho ubwo ari kumbwira turaho mwarimu nti muraho neza mwari eh uraho kuko nibwo bwa mbere nkubonye yego eh usibye kuri umusore mwiza murakoze cyane mwarimu hari ibintu najyaga numva banze ari Swahili kandi icyo kiri murakizi neza kuko njya hanini nabwo nakumenye mu bintu bya Swahili uyuvuze mwarimu ni Swahili ni giswahili yes yego cyangwa mwarimu cyangwa mwarimu yego ariko ni mwarimu yego mu Kinyarwanda nicyo kijya kinsetsaho gatoya ariko nkacyemera ubundi mwarimu bivuga mwigisha nicyo kizina mwigisha umwarimu ni umuntu yigisha ariko ni ijambo ry'ikinyarwanda nabyo kuko hari amagambo indimi zose kuri iyi si nta rurimi na rumwe rubaho rwihaza rudatira cyangwa se rutagira rukomora amagambo reka mfata indimi zoye zizemewe mu Rwanda zikoreshwa mu Rwanda zineme warizo enye uko protokole y'ikinyarwanda ibiteganya ukinyarwanda agakurikiraho icyongereza agakurikiraho igifaransa ubu ni Kiswahili mu Kiswahili rero mwarimu ntabwo iyo kagombye kuba mwari iyo ar nka Rwanda ntabwo yagombye kubamo byagombye kuguma biri mwarimu erendende mwarimu kuko ni ijambo ritari ridafite inkomoko y'ikinyarwanda cyangwa muri uyu muco w'abanyarwanda mu kinyarwanda bivuga neza neza mwigisha nanjye niyo mpamvu nari ntangiye nangiye kuvuga professor ariko ndavuga reka nkoreshe mwarimu nansobanurira impamvu nyine dukoresha uwo mwarimu no professor nk'ubu ngubu nuko nawe mu kinyarwanda ninjya nishongora dukagire ngo ndirata ndaba nishongora gusa cyangwa niganirira na professor nta babagaho buri ugiye hano handa ha ukiganira n'abana mu mujyi hano umuntu bazi bitwaga professor no witwa nise uyu munyamakuru umwene wanyu uri muri yitwaga bamwitaga ngo ni professor w'ibutare ubundi bazi professor nayigize iki na professor nde nise wa mbugira bigo wa peacemaker yitwaga professor mu Swahili yego iyo baza professor mu Swahili baramwumva professor nayigize iki abandi ba professor nabo ngabo ba Rwakabamba ba Karangwa Kirizoroge ba Shaka ba Marunga ngabo ni nabo ba professor ariko abo ni vijana nabeje ubundi ariko rero kugira ngo bage ari n'abatari ari n'abari ba society professor batari nta nubwo abantu baranabyumva neza mu Kinyarwanda ariko rero nko mu Kiswahili nk'ahantu dufite aba professors bamaze nk'imyaka ijana bakoresha iryo jambo nka Tanzania batangiye no kwandika mu binyamakuru hari ikinyamakuru cy'abahaya hirya hano hakurya ibukoba cyatangiye kwandikwa mu 1919 niyo cyo kinyamakuru cy'abahaya twebwe muri 19 n'ubu ngubu kugira ngo wandike igitabo ubajije umuntu w'abanditse uti ISBN number ni iki reka da ngo ni ISBN ni iki no kugira ngo uzajye kuyibona nabyo ni ibindi bibazo ubu mfite ibitabo professor avuga iki n'ubu ngubu ni inyandiko ugiye muri Rwanda aya muri
muri bigo byose byinshi bya leta yego bazo uti bitabo byanyu ese bifite ibyo bita copyright bya droit d'auteur nibiki za raporo niyo bikiza nibishyashya yego isomero cyo bita library hari yitwa KPL nabwo ndi bwuyamamaza ariko reka nyamamaze kuko jewe nibashaka abantu basoma Kigali Public Library yego kugira ngo abantu bazaje kwandika ibitabo babisome nkanswe mwarimo hano abantu bafite kugeza jo bundi inkotanyi reka mvuge ngo twinjira nyebye njya nkunda ku birandyohera iyo numva narimo nange numva biryoshye ngo inkotanyi zinjira uyu inkotanyi twinjira ndumwe mu bari mu bambere twagiye gufungura iri university ya Butare yitwa UNR Université Nationale du Rwanda muri 1995 mu Rwanda abari sansiye lisansiye abari mu babari sansiye icyo gihe mu Rwanda rwose uzabaza urebe abari bafite cyo bita masters uzabaza urebe none uko akomeza ukagenda ukavuga ngo ariko ibi ni ibiki ntabwo rero kunyita uti professor ariko muri Tanzania babyita gutyo professor naryo ryabayitije ijambo ry'igiswahili ariko barika ngo pro fe sa penare na oni pro fe na ni fe sena ni sa professor twese kwigakera mu kigerwanda baratubwiraga ngo abcd kugira ngo uzayifate mu mutwe n'umwari batwigira gutyo cyo bisho akavuga ngo abcd fgh ije keremene opere cete uve weyeze ubu ngubu abana ntabwo ariko babivuga babo abacada efagaha yaje karabana oparasata uva wayaza yeye professor yabyiruka byose ibintu rero birahinduka uwakubaza wowe sha breves azati niko sha breves ati vuga Kigali ngo ati genda uvuga inyuguti mwimwe aravuga ngo ka kera bari ko twavuga ngo ke none se kuvuze ngo ka ni wakogeraho ase biragenda gute ke twebwe turubone twe twabyitaga ke abete dfgh ije kerebene none ukavuga kuti ko ucyuzaho aze tinika ubu ngo ubukinyarwanda kire nakomeye none urarwa rukukomera nuko cyaravangiwe gusa nta mikomerere yindirimo kina abantu bakigize gusa baragihindanyije ngo njewe nine na jenaye na enje we abandi bati ni ngena muri nge no muri nge ubwo urumva ari cyo kimwe ntagari kimwe ingamiya ni njamiya urumva ari cyo kimwe ntagari kimwe njyana nga ni ibintu bitandukanye ariko arabwiye ati nange se na nange urumva ari kimwe ngaho nireka nkwemerere kuvuga ngo nange ndabyemeye nta n'ikibazo mfite jyewe umwana w'umutambyi nta rwase rero nshaka ariko se ngaho ntandukaniriza nange hanyuma na nange kandi nge yomo yego nko mu ngamiya inge tuba inge turuze icyo ari cyo oya ingegera aho tugamba iyo we wakana uri ingegera yego cyangwa wakana we uri ingetura bivuga kimwe nje ni bunda cyo kimwe nibuzo cyongereza ingetura ni pick pocket cyangwa ingegera n'utu ginga tura none rero uti ngiye mu mugi ngiye mu mugi cyangwa mu mugi n'ukuvuga ubugi icyuma ubugi bw'icyuma cyangwa ubugi cyangwa ubugenge nyirabugenge n'ubugenge bwayo nubwo ngo ururimi rwose rurahinduka nicyo nakubwiraga gusa ko professor ngarutse kuri bya bindi ni ijambo ryavuye ahantu ni kimwe na mwarimu jyewe ariko niyo wanyitiritse ni nka muzehe ubu ugiye abana abenshi cyane bakoze igisirikare igisirikare cya rapiye abakwita muzehe yavuga muzehe avuga muzehe mfite abana banjye naba mukuru wanjye n'abashiki bane abana banjye ubundi yabana mwese mbita ko muri abana banjye cyane cyane abo nigishije nabo ngana nabase mbita abana banjye ariko bagomba kubyitondera ntabwo ari bene maronga atazagira uza hano wendeje ubundi nigendeye
bati inzu ni yacu na papa yarabivuze yavuze ko turi abana nuzo hano nakazi kawe navuze ko muri abana banje apana abana banje abana banje ariko ntabwo navuze ko muri bene maronga reka da bene maronga bagomba kubyerekana bagomba no kwitwa maronga niba bagira isoni zo kwita bene maronga ubwo nange nzagira isoni bibiri ngo ugivuga ngo uzagira isoni zo kugira gute zo kunyamamaza nange nzamwihakana ku munsi biherezo yaje nawe nzihakana amen amen numva ni ijambo ry'Imana ukiryibuka oya data yari umutambyisha yego aracyariho yari pastor ukirinda ujya umva ngo ni ukirinda pastor ukirinda ikirinda yari bisaba maronga rwose ariko siko nitwaga tere nanga abo bumva bahundagura yego abona bari bankorera inzugi yego harimo umwe witwa Eliezer yori na murumuna barabe wacu babamenye ko mwene wabo yakize yego bakaza ko bakaba barahageze baje gusaba kazi yenda bahemba professor nge nahoze nibaza kare nasanzwe uganira n'abasore hano benshi mbese usa n'uwisanzura mu rubyiruko ujye uganira n'urubyiruko rukiri rutoya bano navuga kari generation cyashya nyine aravugaga ngo ni generation 2020 cyangwa se aho hose uri kugendera ahantu hanyerera bre nibambwiye ngo itwa Blaise uragenda ahantu hari hanyerera cyane yego ibintu by'abanyarwanda ni uyu muco turimo yego ari ahantu tudafasha abana bakiri bato yego iyo utangiye kuvuga ngo uri umusaza ngo uraganira n'abasaza yego ntabwo uganira n'urungano ngo uraganira n'urungano birakurushya cyakurushya cyane rwose hari umupastori twafise imyaka ijana iruzuye yego ngewe ngana n'abana be batoya bitwa ba Edison Murutaho bamwe banyuma rwose batoya bose ariko abimfura ye bitwa ba Pyisi ba Gerard bitwa ba nta naho duhuriye ariko nagenda tukicara tukaganira cyane akankundo cyane mureberaho urwo rugero niba imyaka ye niyanjye ndi mu bana ngana n'abana be kandi bato ariko akankunda akanyubaha akankunda cyane nagenda tukaganira cyane tugaseka tukanezerwa kuki nanjye ntafata iyo myaka ni ukuvuga ngo Mpyisi andusha imyaka itari hasi imyaka 35 ingahe 35 35 bure ni myinshi rwose nanjye rero kuki zo nanjye niba mfite 65 wenda kuki ntaganira n'uwa 30 nkawe cyo aba ari ubugiga rwose tukadatebye rwose ati byaba ari ubugiga no ni namenya noneho rero jyewe ni n'ubuswa cyane buriya abantu nuko bariga ariko bamwe ntibanamenye uzi kuganira n'umwuzukuru ukuntu biryoshye baryoshya n'inzoga ahubwo burya baryoshya inzoga cyane abuzukuru abana batoya ni imfura cyane cyane kuko ni naho ubona ubupfura bw'abantu nushaka kumenya uko abantu bateye uganira n'abantu ko abana burya ni imfura ntibazi kubeshya ariko nushaka umuntu ukubeshya jya mu bisaza sha uzigiye abantu batangira kubeshya kubeshya ikinyuma nyakinyuma ni muri iyo myaka yanyu sha ariko nk'abuzukuru bacu babana reka ntabwo bakubeshya iyo akubeshya arakubwira bati niki wariye sha yibye agasukari ati papa ati n'utuntu twamenetseho uti nk'aho uri gatatu rebe yari gatakumva akatumira ari nk'igitagara soryo cyangwa ibindi birura ntabwo abimira ntabwo rero burya imyaka yo burya ntibazanakubeshya usibye ko burya rero nuko n'umuco nawe ugenda ugabanuka burya imyaka mu kinyarwanda ntabwo nanjye nabwira umuntu tunga ngo mpa ku myaka nabibwiraga burya gutanga ku myaka ni umugabo wabibwiraga ni umusore wabwiraga nk'inkumi ati wandebera ku myaka se di cyangwa umugabo ubwo habaga nawe ubwiriza wakana mfasha ni icyo umugabo asaba umugore we cyangwa umusore asaba inkumi ntagisabe mugenzi we profesa ku gaterimwe wagakure urakavuze numva ngize amatsiko mba ku myaka urakibuka icyo gihe rero yewe iyo nganira n'abasore hari ibibazo ntasubiza kuko mba nzi ko ari ukubisubiramo mba nzi ko ari ukuboshya niko sha ubu nkubwiye ni hari ibintu nkubwira nawe ukibwiriza waba utabyumvise mba numva ndi wunganira n'umuswa bigatuma ntabyongera ngaho tekereza ikintu umugabo
ashobora gusaba umugore atasaba umugabo mugenzi we w'inshuti ye cyangwa umusore nkawe na mugenzi wawe mwasaba twadukobwa twiza nyine mugendana ntimugisabe maronga koresha ubwenge ufite umenye iyo myaka nkanje ubunabwira rero jya gukunda kuganira ariko nkagenza buke buke ngo ntasitara aricyo nasaba nyoko ntasugusaba wowe ntasaba nasoga nasobanuki nizere kuri umwana uzi gutebya uzi gusetsa haricyo nasaba banyoko ntasaba baso twigarire gutyo mujye mwiga no guseka yego tunatebye cyane cyane yo munyendereje nange ngeza aho nkabasetsa hari urubyiruko rw'ikigero rufite amaterme cyangwa se yamagambo wabambiye kuganira n'urubyiruko ndabakunda cyane yego reka mbikubwire misubiremo imvugo murahuza neza kandi ntabwo umwana yise televiziyo yego nuzayikurikira yego azabimenye nkunda kuganira n'abana bato agunda kuganira n'abasore cyane cyane mu Rwanda ntabwo nkunda kuganira n'abasaza cyane ko rimwe na rimwe baranakubeshye ubundi bakanishongora ahubwo nange mbajara kubona ishongoraho abasore rero ndabakunda kuko n'imvugo yabo ndayemera rwose hari amateri mujye wumva cyane kandi nkubwira ko mbana nabo mbana n'aba bana bita bamayibobo buriya ndabakunda cyane kuko uragenda njya mbirirwamo nkababwira ntumva rero urumva bless abana kakubwira ati nta kirori ni ukuvuga iki nkagenda buke nta kirori ati nta kirori muze ubona kakubwira ati wangu urabona wangu ni ijambo ry'igizwe ariho utuntu bakiramo twinshi wangu ngiye waranyita n'umwana nkawe w'umusore ati bite wangu ati nta kirori uti ngwino twingwe no nguhesha washakaga iki ati muzehe rwose byari nakubwira ngo muzehe cyangwa muzehe iyo he sinzi nahiva niyo yisi ndahiva ariko nuko bero ko barakuze ubundi ni muzehe kobera naryo hanyine ubwiye umusaza nkangi umuntu kuze tyes muzehe mambo safi burya rero nibyo nakubwiraga nanga umuntu ngomba gukomera amashyi ngo mwaramutse mwokagira imana mwe nuname cyane umugongo uranyirirange no kunamana amaboko abiringira nya oya ayo nabwiye ni muzehe wacu buriya kandi ntugire ngo nigewe niko kamere y'umuntu imeze nuko waba umeze kose uzabwe nk'umutwari wari we wese muri kamere y'umuntu ujye ukamubwira utafandi waramutse wamfura we safi muzehe ariko iyo utangiye kwigira igisaza cyane umusaba ntabwo bimuryohera aya ariko umusabye mu gisore rwose arabibona ati wa mugabo aracyaha safi abona uri nkuntu ngati nta myaka ijana umwana yambwiye ngo nta myaka ijana numva koko hari ukuntu ujya kumva wumva nibyo ni ukuvuga ngo ati mpa niririye jyewe cyangwa n'inywere reka twibyinire n'ubundi ntaki nta myaka ijana upfa gutaca amakaye cyangwa guca iniforume yeyeyeye buriya bwo ni umurebwe w'abana w'abaswa ejo bundi perezida yaracekeje numva nishimye ati bariya udashaka korora bakurura amatwi cishaho iminyafu profesa hari ikintu wari uvuze cy'uko muri tanzania abana babakubitaga iyo bacaga amakayi cyangwa se iyo batwikaga iniforume ngo nukarangije byarabaye oya nakubwira ibyo byari byasaga n'ibyakabije noneho umuyobozi w'intara abantu bita mbeha ntabwo ari kera n'ejo bundi ati abasore umwe wese rwose bari abasore nk'uko kwanyu abasore barangije segonderi ubona babyita hayisiko babashyira hasi babakubita iminyaka kuko ntabwo ari byo mvuze ariko ndakubwira inkuru z'abantu ntabwo nsabwo nayo ngende ku ijambo rya perezida yavuga ati ntibukajye bworora abana ngo mubororemo abana binakubwiraga bigira ingetura cyangwa ingegera bigira oya utuma bakurubira amatwi rwose mwiza ikibazo gusa ageze igishyira kuri bariya bana bonyine kuko mbishyira mu mico yagiye n'uburere busa n'ubwatakaye kuko ubu ntubona nka turiya twana turiya hepfo buriya njyewe ngira amahirwe ndaduhamagara atubwira ntimwicare n'abana mwicare noneho nkababwira ariko bamwe bataye ubu ntabwo bacyumva bahuye n'ibibazo byinshi icyo gihe rero icyo ukora uhindura metodoloji
uburyo bwo kubavugisha n'uburyo bwo kubigisha ubwo kubahana bwo biratandukanye ariko ubundi n'abariya ntabwo ari abana nk'abariya beje ubundi ushaka uburyo bwo ku byaba no kubakura amatwi wabikora ariko abanza ukababaza uti ni ibibazo mufite ibibazo ni ibiki byatumye musara mugasara kuriya ukagenda ugatera ukabaza neza aho byavuye kuko biriya nta nubwo buriya babitekereje rimwe buriya harimo nk'ababiri batatu babizanye utazi iyo baraye utazi iyo bavuye utazi ibyo banyoye bakabishyira mu bandi kuko burya ari ku gitekerezo gikora burya nubona n'abanyeshuri mu kigo icyo ari cyo cyose cyangwa abantu uzibyo n'abanyeshuri nubona abantu ibyo bita kugumuka ubona abantu bigaragambije burya ntukagire ngo baba babitekereje rimwe bamwe baba bararakaye nyine asanzwe ari abarakare ariko akabaho abadashobora kubyihanganira noneho bakoshya abana babyita koshya akavuga ati buriya buri wagenda ikiriya gisaza umuntu akagikura amatwi cyangwa akagidiha byagenda noneho bikaza bityo hakaba ubwo umwe ubivuga ashyanutse gutyo akaba adafite bwabo ya mvugo inoze izi gutuma abandi buriya no kwigisha ari bya bintu bavugaga ni nk'ibi by'abapasitori hari abapasitori aza agahura buri bigambo agatabana na kimwe akabwira abandi ati nimuze mwihane bati bajyane ariko hari n'undi uza akakubita gutya akababwira ukuntu imandwa ari kabutindi akababwira ibintu ati imandwa buriya yagira gutyo akababwira n'ukuntu umugabo witwa runaka yakoze gutyo ati mwabyumvise rero ngaho Yesu araje ati muture Yesu amaturo kandi ayishimiye atabashyiramo hano bw'inyu bakaza birwa niko rero buriya ikintu cyose urabanza ukareba umunyarwanda yigeze kuvuga ati wikwica gitera reba ikibimutera gitera rero ubwo ni umugani ntabwo ari gitera si umuntu uzwi ariko bariya bana ureba babitewe n'iki ni bande ba nyirabayazana ntabwo bose babitekereje ari n'utwo nabonye tudukobwa ubona twasutamye heza wa gakobwa we ntubone n'uko wicaye nabyo ko ari ubuswa heza uba urahenereje hariya ba gakobwa we ntubona ko uriho wicara n'ubukwe ni byinshi rero bitavuze ko abahungu bo bakoze neza ariko biterwa nyine n'ibintu byinshi ugomba kwicara ugatekereza ukareba byaje bite ese ubundi uwo muriro wo bahuye ntabwo bose baze bazanye ibibiriti nubwo uriya muriro watwitse ariya makaye ni ikibiriti bayikongeje ahantu ni nde wakizanye no kubiperereza biroroshye ntabwo ndi ariko ni umunyamakuru burya nize investigation nabaye na diregiteri wa research kubiperereza biroroshye cyane ukamenya aho byaturutse niyo wafata uti uyu muriro ni nde wazanye ikibiriti ugafata ubu ninde wazanye ikayi ubwa mbere ni biroroshye cyane Yesu Yuda yaje kumugambanira shamubwira ati Yuda waca ubugingo abaho tuba yavuga icyo kuzanye nkaho yavuga ati ejo kuzanye nakimenye ari ukuntu akubaza ati habari yako ukamenya ibyo ari byo babimenya rero ubwo ni urwenya nari nshyizemo noneho ugashakisha babitewe n'iki byavuye he ese byarangiriye hariya se ukamenya aho byajyaga n'uko byagenze tumaze iminsi twakiriye umukuru w'igihugu navuga ko ari igihugu cy'abaturanyi cyangwa se East African Community ni perezida w'igiti cy'abaturanyi reka amazina y'abanyarwanda ari abantu bitwa ba bazivamo n'izina ry'umunyarwanda hari n'ubuwanzi rwose nushaka kumumenya yasari ko nta n'ikibazo maze ibintu byamuciye iruhande ibyo mu banyarwanda byaratwokamo inzu umugabo rwose uryitwa yitwa bazivamo christophe twaranaturanye kanombe ndamuzi rero ni izina ndashaka kukubwira ko ari izina ry'iki ry'ikinyarwanda ni izina ry'umwana w'umunyarwanda reka rero nivemo nanjye umwe mu gihugu cy'abaturage
Rero perezida amaze iminsi nahangira ngo interview ushize akoranye na mugenzi wanjye bamubwiye ko muziranye na perezidante wa Tanzania turananga na bamwana uri afite mu rushu mwaka ubwo zuruma tutangana murangane turi mu kigero cy'imyaka imyaka iranziragarutse turi mu kigero cy'imyaka imwe turi mu rurungano no kuvuga ngo mwafite 61 unafite 62 unafite 63 cyangwa 4 ni muri nongo rungano ndavuga yitwa mama nini nk'ibyo nakubwiraga mama rero ntabwo ari umuntu wabyaye ni sosiyete ni umuntu w'igitsina gore ariko ukuze bamwita mama ntabwo buriya kitwa data kereka uwo muntu nawe uri mu kigero kimwe nguko rero utiki rero nibazaga ukuntu wabyakiriye ute kubona umuntu nkuriya n'ubundi musanzwe muziranye n'uburyo ahubwo mwanamenye kuko abantu bari yego barabizi ko wabaye Tanzania igihe kitari gitoya ariko se kumenyana kwawe na nk'uko waruvuze mama Suluhu yego kumenyana mwahuye mute mihurire yanyu dore ko yatarabana perezida w'igihugu mihurire yanyu yagenze ite nuko ngusubiza nk'umunyamakuru ariko ndagusubiza nk'amaronga iyo mugenzi wawe yigeze kuza hano kwisimbukira ngo yego arambaza ngo Magufuli yari yapfuye Tanzania ya Magufuli yari Tanzania ya maronga nubwo we yayibaye no minister akayivamo akaba perezida ibyo abaho perezida umwe mu gihugu rero naryohera rwose no kuvuga rero ngo ubwo nangiye kuri Magufuli yari perezida ari mu kigero cyanjye utwaranganaga neza neza yego noneho akaba yungirijwe nande na Samia ari vice perezida ariko na mbere yuko baba ba perezida na ba vice perezida nge nari naravuyeyo n'abantu twabanye burungano niko kubwira twiganye muri mu bajyanama ba buri ya Samia harimo abo twiganye nakubwira n'amazina yabo n'abo tucyandikirana n'abo abo twiganye na mu gihe cya Magufuli ni ari icyo kigihe harimo ba guverineri hariya benshi nabo nk'urugero rw'umuntu w'inshuti yanjye cyane byose nabyo simwisha ubu muntu uyoboraga banki centrale ya Tanzania ikimeze babyita central bank ari na wagereranya na banki nasionali y'igihugu yego ni professor Luoga nimba numwe mu bantu twirwa batu tujya tukagenda tukajya tumaje ku ishuri tukajya ku bikini tukagiye iyo za silver serivi iyo ngiyo tukamuta tungana ariko ubwo hashize imyaka ingahe 30 na yanagije university Dar es Salaam hashize imyaka 35 yaka 35 rero naburiya wenda wamubaza mama Samia wenda iyo nza kugera nka muramutsa ni mama salama ndabizi ko ari kumbwira ati wenda simbizi wenda niyo ari kubivuga ariko avuga ati shuka bwo mwarimu kuko n'ubu nakwereka amafoto ejo bundi umwaka ushize muri 2019 2018 mu kwezi kwa 12 twari kumwe i Zanzibar yaje kufungura ari umushyitsi aravuga ati hari n'umugabo witwa Professor Maronga Pacific kutoka Rwanda aranezerwa cyane kuko ari ukuntu umuntu ubibona yicara hano nanjye mwicara inyuma ngo badufotore kuko yavuze ngo delegation kutoka Rwanda ujumbe kutoka Rwanda ikibabaje ni uko yaryo genyine abandi bavugaga Kenya hakaza nka batanu Professor Kimani Professor
waribora bakaza Tanzania urumva hari niwa Uganda akaza nka batatu Burundi nawe yari umwe yari professor niyo nkuru nange bati Rwanda professor Maronga ariko kandi bwo nemuse je ni gitabo sho ndaza kukikwereka rwose eh urakimuha batane rwose ngise ya cyane yari kugona gira ngo rage niyo mamaze uje no dushaka kwiteza imbere sho muha kandi rwose ni kugira ngo gitabo cyo kizana kurwe ariko ubwo abo bari kumwe nabo bose bari batwakiriye ni bagenzi banje ni ba minister ushajake abo bose bari aho ga none se none ngabari abamwinyeze na kwereka amafoto menshi ndi kumwe na Ali Hassan Mwinyi ari no kuntu njya nirataho gatoya na nishogora yewe natuye no hafi yawo nge urugo n'abagabo rwa mushiki wanjye yari hafi neza neza yo kwa mwari munyerere hafi ya ikuru noneho ari naho ari Mwinyi rwose n'abana be bamwinyi arimo n'undi ukora hano muri abari umudepite ari wabaye uyu wabaye perezida ni ndagenda nisanga ni n'urungano rero niyo yabanye kugereza abatuwe muri iryo gereje ubu ngiye yabariza ipasi ya Dasarabu ntabwo namenye ariko bari University de Dasarab nakubwira ngo abaprofesazi b'icumi twiganye erega ntushaka ujye no kuri Google ujye nko mu kintu cyitwa Kiswahili Kiswahili dufite icyamba cyitwa Chawukidu chama cha ukuzaji Kiswahili duniani. Hawa waje wose ukavuga uti Professor Maronga mu Kiswahili na utanzi. Kandi rero si nacyo cyonyine ubundi ni mfura ariko sha uburezi buze usibye ko ngo yahigaga yahiyijanja nego ubu ntuzi ko ari ibyivugo byabagaho mu Kinyarwanda byabagaho ubu se nta buri kivugo kijyanye aho ngaho sha abanyeshuri banjye naho n'abanyamakuru benshi n'abari uyu mwana yancekeje uyu uzi umugabo witwa Kayumba Christopher Doctor uriya Doctor Christopher uyu mwana yaramwigije ubona uyu utsinze ngo yigishijwe nande na Doctor Kayumba Christopher nanjye rero buriya ubwo nanjye rero jakado nanjye mwarimu wawe nanjye naramwigije muri university ubwo muri academics uri umuzukuru wanjye sha nawe uvuga ngo yego babu aha so ibyo gutangaza rero ibyo gutangaza Blaise ko nabanziranye na Musamia nabanziranye n'umuryango we n'abandi n'inshuti ze nuko ari urungana icyo tudasangiye iyo ni igihugu twari tugisangiye nuko ibintu byahindutse ariko icyo tudasangiye ni ubuyobozi ikindi dusangiye ni ubuturanyi yanatanze n'ikiganiro rwose hari abana bampamagaye ndabakunda cyane arimo agahungu reka nakita agahungu katangiye kubitira ariko ni umwana w'umunyamakuru witwa Oswakim bakora kuri TV buri gihe barambwira ngo se ngo wivuga ngo wiyamamaze oya iyo yiyamamaje byo ntabuzwa ari iyo TV 10 baramamaga bati ngo mva nta muntu uransengerera bureze nawe ntuzansengerera niba ari cyo cyakuzanye nzagutumira ku bukwe buriya mwana ngiye kubasabira nasabiye abana benshi b'abasirikari nasabiye abana benshi b'abanyamakuru iyo bigeze muri jeshi n'abanyamakuru abaturuzura n'amayibobo Samia abakungu n'abacuruzi menya batankunda cyane basanga ntacyo ncuruza nababazaga nti Samia mwarabonanye aza mu Rwanda cyangwa ntabwo nagize amahirwe yo kumumenya kandi yo kumubona narakubeshye narabitekereje ariko hari n'ibintu burya reka gusatsesha tukigera mu Rwanda gihagera menya ariye protokole wa mbere deritiro protokole dorita batwitaga diri proteta nahuye n'abantu benshi naranabikoze nzuko rero protokole ikora nubwo umenya itambiriye cyangwa se imenyara nananiye simbiza ariko yananira itananira nuko nicyo gituma nicaye aha mu ntebe yanjye iwanjye nuko nta busembwa ngira nta muntu nibye nta muntu nahemukiye kereka wenda uwo twaratonganye rimwe nko mu kabari rimwe ariko nabwo ntitwatongana aranduka nkamwihorera hari abanyiyenzaho nkababwira nti icyo ushakaho uzakihabwa n'abandi ntacyo nguhaye ariko yari imfura turaganira
nanacyo gituma ubunyibona nambara kositimu ubu hariho abandi bataye imitwe byarangiye twabaranga icyo gihe hari n'abandi birirwa ngo nigishe kuri university ngo gacya ari muri prison kuko yahuraguye ibigambo ataza aho bitangirira njyewe ndaho amagambo yanjye atangirira nzi n'icyo abagamije naho arangirira nicyo gice urya zatajya avuga ati mujye mumenya kubara iminsi yanjye na Nebukadinezari nicyo cyamugushije Imana irabona ukuboko k'Uwiteka kumubwira ngo your days are numbered ujye umenya iminsi yawe nguko rero nakubwiraga njyewe porotokole nari nzi uko ikora niba ntawe ntumiye ntaho njya none se ko batantumiye ndajya hesha oya byari ukwitumira ntubona nk'ubungubu bagize umuntu ufata indege akajya i Dar es Salaam nk'abaminisitazi bakagenda bakajya i Dar es Salaam cyangwa undi uwo ari we wese kereka perezida agafata indege akajya i Dar es Salaam nanjye tukajyana muri iyo ndege nkabwira abantu ntimuze kunyakira ntabwo nta yeyeyeyeye hasi nagezo yo kare asanga nari maze gufata akambere ye urungano rero nishyiramo no kwisekereza kuko umuntu udaseka burya antera ibibazo ese abana karago bye rifite guseka biranaguhuza tewe oh cyane urabizi useka ujye umwenyura niyo mbwira abantu ndababwira nti uwiteka kumwenyura uzi guhura n'imana yasetse ushaka burya ni n'umukuru wari we wese naburiya Shamiya amwenyuye gusa iyo mbona akamwenyura yeye ubusumba yicaye wari kubona se cyangwa iyo perezida Kagame iyo hagira nk'uwuntumira nkajyayo akamwenyurira nkamubwira ntese kawe ukagira imana akamwenyura wansanga hasi se naba nicaye ku ntebe nk'iyi ngiyi baricaye kuri ya yindi y'amapine agenda imeze nk'iy'abantu atembera nageze mu cyaka akora n'agasuta ariko ntakamunsi kabiri nguko rero urakoze cyane none se hari Magufuli yitabye Imana nk'uko abikomoje Imana ahubwo imuhiruko ridashira asimbuwe nyine na mugenzi we Visi Perezida urabona bizakomeza kumera neza uriya mumama hari ubunararibonye bundi umuzi wo nyine urabona rwose nta azateza ubu guteza ibibazo muri politiki ya Tanzania yego reka byamunaniza cyane amagambo make Magufuli nka perezida perezida Magufuli yategetse cyangwa yayoboye kiriya gihugu ari perezida imyaka itanu reka mbere ntagiriraho gaho no kujya mu gihe cye akiri na minisita n'ibindi yabaye na minisita ukomeye cyane yari ashinzwe ibikorwa remezo ahindura ibintu byinshi cyane nibwo nk'ahantu ahantu bita ubungo ari minisita ibintu byose niho yatangiye no kumenyekana cyane noneho rero kiriya gihugu yakiyoboze yakiyoboye imyaka itanu ariko yungirijwe na Samia Suluhu yari visi perezida wowe urabizi cyane no kumurusha gutegeka no kuyobora neza nuko aba yabibonye ashobora no kumurusha kuyobora neza nta gitangaza cyaba kiri kuko umuntu iyo kuyobora umwigiraho kuriya rero Samia yigiye kuri nde kigiye kuri Magufuli jya mu bihugu byose buriya amakosa uwabanjirije obote yakoze ntabwo Museveni yayakora yakora yandi ariko ayo ntiyayakora ariko nabwo yakora yabanje gukosora ya yandi yatumye mugenzi we yahiritse mugenzi we buriya hari n'amakosa barega Magufuli ntabwo yareka suhu kubera ko yamaze kuyabona ubu arakora ku buryo atayasubiramo ariko ubundi si yasayo ni imwe ya yindi ya cama cy'amapinduzi barakorera barakora bagendeye kuri politiki cyangwa kuri siyasa za cama cy'amapinduzi siziya bafite barazarabaze ni ukuvuga ngo ni abajyanama bo mu cyama cya sosiye cya siziyemu babagisha inama bafite umwanya wa vijana umwanya wa vijana ni abasore ba cama cy'amapinduzi bafite ruza yabo nabo ito umoja wa vijana wa chama cha mapinduzi nabo bafite ukuntu bakora bafite juwata bafite jumuiya wanawake Tanzania barabizi rero barabibanyemo arabizi cyane uriya mumama aza aho abagore icyama cy'abagore uko abagore bo muri chama cha mapinduzi bakora azi imitekerezo yabo
yabanye nawe yari umwe muri bo amakosa rero ntabwo yayakora aho abona Magufuli atigeze kwikubira anagaragara ariko buriya Magufuli yari yaravuze ati ibintu byitwa COVID-19 ntabwo nyemera akajya n'ahantu hanze akavuga ati dore bayisanze mu ihene ati bayisanze mu bishyimbo bayisanze ahadaha akabigira urwenya ubundi agasa n'ushaka kubyerekana ariko ari uguca intege abantu cyangwa kudahahamura abantu kugira ngo bagire bate bumve ko ari ntayihari cyangwa ari ibisanzwe ibyo ntabwo najya muri detaye zabyo cyangwa se ariko undi yarabirebye aravuga ati bacara iki kintu gikomeza kanaka usuruhu ntimutegereze ko cyangwa ntimwitege ibintu by'ibitangaza niba ibyo mu Rwanda basinye ejo bundi ni ibintu n'ubundi byari bihari ariko bikeneye ko babishyira mu bikorwa hari kiriya kiyike cya rusumo n'imigenderanire myiza ibyo hantu hose baba bakeneye Tanzania ikeneye kubana n'u Rwanda Urwanda rukeneye kubana na Tanzania na Congo iyo murushaho kubana neza niho mwunguka nta muntu n'umwe wigeze yungukira mu kwigira akaganaro uko waba umeze kose none se sinakubwiye Nebukadinezari nubwo ntamubonye akigira akara akajya akigira igihangange ariko Imana iramubwira iti ajye umunsi umwe abona ukuboko k'Uwiteka kwandika ku nzu akabona ikiganza gusa izo ni iyo nkuru sinari mpari wa mwana ariko rero n'ibindi byose se nasomye ngira ngo nari mpari ariko ndabyemera ajye ko byabayeho biramubwira ngo you are days numbered muri bibiliya tuma bibiliya nyinshi n'ibitabo byinshi n'ibyo byatetse nabyo korwaje ndabyo bose nazo kukubwira ngo iminsi yawe irabaje nanjye nkunda kubwira abantu ngo mujye mumenya kubara iminsi yanyu yagewe yanjye nzi kuyibara sha niyo mpamvu tugenda ito tumeze neza oya kumera neza byo kubyishyiramo nububaha umuntu uwo ari we wese kuva kuri mayibobo bariya erega bamwe wigira ngo nibihangange buriya ntabwo ari byo reka nkubwize n'ukuri umuntu wese wumva ko akomeye kuri iyi si cyangwa yumva ko ari igihangange ujye umubwira uti iminsi yawe irabaze uramenya utazabibwira umuntu ukarara sinzanakugemurira sinjye kukubeshya ariko wahagera cyakora namubwira ni buriya mwana yakubwiye ko iminsi yawe ibaze ni gusaha iryo kosa ryemere n'iry'ukuri nanjye nkareba uko mbimubwira nuko nanjye nagukurikira ariko nabimubwira ku buryo ari bugusangemo ariko tugira amahirwe tuvuye mu rwenya ubu mu Rwanda tugezemo ubu akarimo kavuga ngo tugire nka paradizo Profesa reka gushimire rero ahubwo mukomeze mugira ibihe byiza kandi tunirinda coronavirus namwe mukomeze gutya ariko byumbwirira abantu bagukurikira bagukurikira ibiganiro yego bajye bamenya nk'ibitabo byanjye byiza rwose bizabigisha n'indimi hari na Trilingo Dictionary hari na n'ibitabo byinshi by'igiswahili n'iby'icyongereza icyongereza igiswahili hari n'iby'ikinyarwanda rwose bajye mu mazu agurisha ibitabo nk'ahitwa rutivani bajye muri n'ahandi hose bagura ibitabo byiza kandi ahubwo mwifurize wowe n'abandi mwese na mutsinzi mbifurize umuganura mwiza kuko uje hano ejo bundi azaba ari umuganura reka ngutumire nuko bavuze ngo tuzawiza umuganura rwose nimba ariko uzabanze umbaze numve niba nakuganuza ariko shaho ya babibujije mwa coronavirus bavuze ngo umuntu ajya aganuza abo biriranwe bari kumwe yeye nibyo ariko ntugire ikibazo nzagusengera ugire umuganura mwiza n'abanyarwanda bose ubundi umuganura ni umutima mwiza bazarye duke twiza bafite bari basanzwe bisangirira hanyuma yandi rurimi rw'abana ngo kira muntu na demo yake murakoze cyane yazatendeza.